Wabuze kuri umusore bikagira inzira. Uri umusore nturi umusore wamuhiri imbere waga gakomburusa cyo gaheka bamwana. Ndaye kumugurangira bikabarya. Sheri ndumva nshaka kuguhoka. Tugiye ndumwe. None binakurije muhe kunabireba. Umva kanza nkubwe aho kuba umugabo nkawe. Uri bibe. Simbuka. Erega kagiyemo. Reba. Bandira mateko mazima. Nu am fost pe care nici nu am fost. Urabona umugabo ugiye nohetse umugore nkanje utambeka harya ngo nuko ngo nta mafaranga ngira none se nabankutungiye iki nta mafaranga ufite ugomba kumeka kuko nibyo byonyine uzi icyambere wenda nkucira uri ubyogo mu byondo nta nisoni uri umucyandi uri umuco kuri imbwa horo byisoza horo byo n'iminsi wanturiwe cyangwa ndi rubyogo ariko utangiye no kunyokoza none ngiye usuzugura mu muhanda nimba ntashobora kutanyirukanyiza none se reka nkubwire ugira igitogori ntacyo ugira igare uri igare rya ugira imodoka se uri imodoka yanjye ahubwo uri imodoka yanjye ugomba kumpeka kumva se warwishoboye wanzanaga kumarika nakuzanye kugira ngo uje unco unkorere ibyo nashoboye none mugiye ntabishoboye none mugiye utabishoboye uje umpeka basi njye kubishaka ahandi ubundi baravuga ngo igiti cyamanitswe mwimbwa n'ikigezwe n'ubwijeje imbwa ni wowe rero ngo kwego zurinda urindangamirwa ntabwo uranyurwa n'ibazi kandi ugomba kunyubahira ukongere rukameka kuko amafaranga yanjye akora byose naguhaye amafaranga uratinje uratumaraye reka bameze n'umusasa amasoso yawe gutya urawurasana oke none reka nzajye nguheka nawe uheka inyonjo Ibyo mbanye ndabibonye cyangwa narindi kurota ibiki birashoboka abapagani mureba nabi aho kubonye ibiki wowe umugore wawe mbonye umuhetse boshye ingobyi wajya uheka umugore wanje bikurya he bintu njya ahubwo se ufite ikiye umugore wanje ararwaye ni gute namuye nta mundu kanaboye nta na moto nta ni gare ubundi se ni gute ushaka umugore mwiza nk'uyu n'ese ngo uri kuvuga iki bikurya urya abagabo bimbwa botse imiteja njya oke none abana bimbwa abarangazwe n'utabareba umva kanze ngubwira ahubwo wowe ngikije Are mugabo ki? Umusore wabuze kuri umusore bikagira inzira. Uri umusore nturi umusore wamuhiri imbere waga gakomburusa cyo gaheka bamwana. Ndaye kumugurangira bikabarya. Sheri ndumva nshaka kuguhoka. Tugiye ndumwe. None binakurije muhe kunabireba. Umva kanza nkubwe aho kuri umugabo. Uri bibe. Simbuka. Erega kagiyemo. Reba.
Bandra mateko mazima. Yanda kwa. Nangwa abura kumeka abantu bazaza bagende bakubwira amagambo bakubwira amagambo nawe nurangize rego yumve ukaraka gatuzu ukarega bashyira imbere wose urakarega imbere wajya na mabya y'ingurube ndavuze ngo yamase ndavuze ngo mpeka ntutameka nurutaha murare munsi nuzaye hari amunguru nzakurogesha uzandogeshe uzandogeshe nange uzandogeshe nange nkurogeshe gutu numvanze no gukura uzandogeshe nange muturita amabyaro Ibigabo n'abantu bangahe? Iki? Ababigaye ibintu turi gukora ni bangahe? Ababigaye ni babiri se barana abakiko karengirwa abagabo n'abantu. Eh. Urumva ntacyo mvuze muri cyandi zero ndize zenge. Zero gusa? Mhm. Meka ni cyo kazi ushinzwe. Ngo heke. Meka. Ntacyo nzakugiraho nk'umushimpa ka nzayama. Meka uyi uzanyigiraho nk'umushiga burakufi. Bara nkabangagisha. Kunsuzugura muri korana. Akoze kumpura nuri. Kugende. Umaze no kuremera. Wabona umaze ngo. Hani makugiza cyabaye. Habaye kugunkize hasi. Ubona se. Ngo ntagari. Muri kubona ibiki? Sista makuru. Asiru kuva he? Ese akanya nuko gasuza abantu. Karaza kavuga ngo ibyo kabona uri kubona. Kamusuzuga ariko nagaki. Hanyuma katagushuje. Aya, tava ni ngombwa se. Kabuzuza ne kuba ko wamvunye umuntu. Ese wani nabakuru bahaba. Nje ndakibaza ndi ibintu ndi kubona ari byo cyangwa ndi mono kuro. Uri kubona iki se madam? Ngo nzireza ari mbandi makuru. Uri kubona iki se? Umukobwa wabona abanyakibungo. Ukubyumva? Noneho rero ngo kuroga ntaga ari byo. Ariko maherezo ntago bizakora. Nase ndashaka ko yakuroze. Kandi yo kumvuza nawe. Nje kuvuza umuntu w'umugabo urifata ugaheka umugore mukagenda gutyo. Ngose no kwa kwabuza umugabo ukabutaye kubarumarinwe. Uya wuno kuri gato yagira ngo sikwabuza umugabo. Ahubwo. Abanya ngo urakana kandi ukora. Wagira ngo yakubise. Uramaze. Umushiki wanya nuka musuzugure. Ngo ukuri kubona kano kanyagaza. Toka kure we maka. Uri imbere nawe. Ni gendero yone. Ni gendero wacu wigeza afata. Watu mutukagenda. Natavuni gari yo kwa. Kane kwa ni mensi kane kwa muntu
Ego. Ntago mpavu. So ni comedy muri muri gukora ibisi hano. Ibyo se birakora. Yego rero uyu muhiri. Arwo wahitumiwe mase. Akubira kureme. Fa tuvugane gato. Muhamagare kamera rero. Fa tuvugane. Akubona niseni ukifata ukankurubana. Umuntu w'umugabo ugenda uhetse umugore wawe. Kuva ryari wabaye mbika ko ntawe wacu ugeza afari. Ese umpeke nde? Nkabona nta mwana kigira kisazi buta uriri guhetse abagore kandi bahetse abana babo. Niseni umugore yarandoze nkaba ntarashyira urugingo nzabigenza. Ukaba utarakira surimo kwivuza. Kumwanze kumvuza rimwe muryango mfite se mu bandi bagenze gusa. Uziko ndagega numva ko umugore w'umuhetse wabaye mbika yirirwa gusuzugura nkagira ngo nagari byo. Kumbira agenda mu muhanda nani se ugenda uhetse umugore. Kabije bitarabonye umugore. Umugore nyabakisi utaranabye. Urampangara kuvuga nge nawe hagatangiye narimo abana bangahe. Ibyo abana bangahe. Ibyo ntabwo ari byo bintu. Uhangaye kuntuka buri uzabona umugabo aho. Aho ko sirika manze nkumbaza. Uzabona umugabo. Ninde se utagutuka ubu nabandi bantu bigezeho gutuka kuri. Bantu iki cyabarurera. Ubundi umugore wanje kumbanye nawe biratureba. Bikurya hehe we. Wowe ushaka umuhungu mungana nawe. Ngo zareka ngira uradusebya pe. Hakagiye akanyoma hajya amahanga. Hakagiye kabuno haje amagambo. Umuntu se ubumaze iki? Hakagiye matamahara ugwaje ngo ugutumanye kunyunyuza bombo uraho na gatwanya ni bwerete gurugi warinzwe ushaka kunshingaraza wowe n'umugore yereka muheke gurumba ufite yembe suruvugiro umugore yereka muheke ntibikureba kumana cyo uradusebya uradusebya guhera ubusindi mushiki wawe ugiye twara nk'umuntu umaze iki wundi umaze iki sagwa twaje na kashije rya gashita wirata n'iki mu byukuri Nyirata niki se ahubwo niki ntakagombye. Ahubwo ingo mu rugero. Uwo mugabo ngaho ufashe umugore aresha te ni igice ni. Nibikureba. Umugore se nuburebure. Ibyo nibikureba abe muremure abe igice ibyo nibyanje nawe. Uko nyine na gice n'undi cyashaka mu muryango. Urameka dukomeza urugendo cyangwa ubivuyemo nisurire mu rugo na usubirane kwa nyoko n'uwo mushiki wawe.